Haleluya. Icyambere muratubabarira twatinzeho. Titwatinze ba? Twatinze ariko twatinze nyine. Tubabarire ntagisobanuro kirenze gutinda dufite. Kandi nibi byo gusobanura ganje ndi kumwe n'umugabo. Umugabo araza kubitangira ibisobanuro. Biri mu rwego rw'abagabo tibikiri mu rwego rw'abagore. Aho bigeze nzamurira hagati. Ariko nawe nta kindi aza gusobanura gikomeye no kuvuga ko twatinze kandi mugomba kutubabarira. Rero mutubabarire ntabwo byaduturutseho nabo twari turi kumwe sibo byaturutseho. Byaturutse nyine mu gutinda. Nuko nyine turakugaya ariko mutubabarire cyane ndizera ko mutubabariye. Imana ibahe umugisha. Kuba muri iri torero tubishimiye Imana. Twaje tutabiteguye ko tuzaba hano. Ariko burya umuntu azamenyera azagirira amakubi yo yagirira n'ibyiza iyo yagiye. Ibi rero byiza Imana yabonye ko nitugera hano ari byo bizatubaho. Kutwakira rero muri iri torero tubihe yashije agaciro. Turabishimiye cyane Imana ihabwa icyubahiro. Mufite itorero ryiza ririmo klimatizeri. Kayaga ni keza ni Bujumbura. Yasa neza mo n'ibyuma byiza n'abakristo. Imana ibahe umugisha. Ku ruhande rumwe njewe ga ni muhira agomba gusa neza nagera iwacu nyine nkabona harasa neza. Ni byiza cyane Yesu abagirire neza. Turashimira abantu badufite barimo itorero rya KDP batwakiriye kino cyumweru gishize kugeza kuri uyu munsi. Murabona ko bari hano abashumba n'abakristo n'abazehe. Imana ibahe umugisha. Kubana namwe tubihaye agaciro kenshi cyane. Twari tunabakumbuye. Twari tubakumbuye cyane twagumye nyine bamwe ntibabona uburyo kiba tuguma kubabona ariko kubana namwe uyu mugoroba tubihesheje agaciro. Imana ibahe umugisha. Turashimira Kofi na Ntungane na John nibo bantu turi kumwe amasaha menshi bagomba kutudeplacer dushaka utuntu tumwe na tumwe tugera aho dukeneye. Bakaba bari kumwe natwe bakatuvugisha bakadukorera nyine ibintu byiza bisabwa gukorerwa abashitsi bari mu gihugu. Turabizirikana cyane. Imana ibahe umugisha. Abakristo bose ba Bujumbura Yesu abagirire neza. Abantu bose bemeye kuza guterana. Ndabona hano hari abantu bakuze abasaza. Gutanga umwanya wanyu mukicara ari amasaha mudutegereje nta kintu kirenze dufite. Ariko Imana iri muri twebwe irakomeye. Kandi nababwiye ko guterana kenshi Satani ntabyanga. Tiyanga ko dutonda buri munsi mu materaniro. Yanga ko duhinduka kuri bikeya twumvishije. Rero gutonda hano buri munsi ni byiza ariko bigira ico byo wese wageze hano. Imana rero ibaheze umugisha. Rutebuka wayoboye Yesu akugirire neza. Ungiriye neza kutambwira indirimbo kugira ngo turirimbe vuba vuba twakire umuvuga butumwa. Iwacu ni heza abyago nta n'urupfu agupfusha na kubabara ijuru iwacu n'amahoro. Iwacu ni heza abyago nta n'urupfu agupfusha na kubabara ijuru iwacu n'amahoro. Haleluya zajyayo iwacu mw'ijuru kwishima umukiza ibihe byose udasiba. Zaririmba Hoziyana iwacu mw'ijuru
ijuru kwishimana n'umukiza ibihe byose udasiba. Ai haleluya nzajya iwacu mw'ijuru kwishimana n'umukiza ibihe byose udasiba. Zaririmba zaririmba ai iwacu mw'ijuru we kuko nzabasize n'ibibazo by'umuriro. Ababa muri ico gihugu bahora banezerewe, bahora bashima umwami ibihe byose udasiba. Ai ababa muri ico gihugu bahora banezerewe, bahora bashima umwami we ibihe byose udasiba. Haleluya haleluya ai iwacu mw'ijuru kwishimana n'umukiza ibihe byose udasiba. Zaririmba zaririmba hoziyana iwacu mw'ijuru we kuko nzabasize ai n'ibibazo byo muriyo. Haleluya haleluya ai iwacu mw'ijuru kwishimana n'umukiza ibihe byose udasiba. Zaririmba zaririmba hoziyana iwacu mw'ijuru kuko nzabasize ai n'ibibazo byo muriyo. Tuzamura ibiganza muzamura amaboko mwa basore mwe batoya tuzamura amaboko aheke sema haleluya. Mwebwe nimwe mutuma ngira vuba muri muno tuwigaragarishe rero kuzamura ibiganza sema haleluya. Tagwega umuntu yogeraho gotuma adaheza Imana icubahiro. Abantu bazamagira ngo ibe ngo basenze kera ngo turaba abo hambere. Abo hambere gute bavuga ngo tuzamura amaboko aheke akama yumva ntari muri ugo gwego. Uri muruhe nta nivo nta na titre umuntu yogeraho atoza kuba munzu yawe ameni by'igiciro kugendana nawe amena mahigwe masa. Nifuza kuba munzu yawe, nifuza kuba mu bikari byawe kugira ngo nduke umutima ai nzabane nawe kugira ngo nduke umutima ai nzabane nawe karamata. Abatewe mu bikari byawe bazibera mu mahoro, bazashishira mu bikari byawe nta rubanza ruzabatsinda we. Abatewe mu bikari byawe bazibera
nishishira mu bikari byawe nta rubanza ruzabatsinda. Nifuza kuba mu nzu yawe, nifuza kuba mu bikari. Yego we kugira ngo ndoke umutima zabane nawe, zabane nawe kugira ngo ndoke umutima zabane nawe. Haleluya. Anskumana bavuye gusaba indirimbo ihangana, bamaze kumusaba indirimbo kara gapapuro bampaye, bari basabye ngo aririmbe indirimbo ivuga ngo oyaye oyaye nayo ndarashiramo, ariko basabye ngo aririmbe indirimbo ivuga ngo mwache Yesu akutawale maishani mwako. Namara yongere hiyo, ariko iyo bari basabye niyo mvuze, ariko umwanya uracahari. Umuntu turangiza saa 3 zishira. Nabonye iriba Yesu niwe riba ry'ubugingo. Nabonye iriba Yesu niwe riba ry'ubugingo. Nabonye iriba Yesu niwe riba. Nabonye iriba Yesu niwe riba ry'ubugingo. Nabonye iriba Yesu niwe riba. Haleluya. Tuzamura amaboko aheke. Abakorari ntibaza bicara inyuma. Izina rya Yesu. Nta mukorari uza wicara iri inyuma. Hasila. Cyangwa ntimuza agaciro. Mwamwe yakanyanga. Nta mukorari uza wicara inyuma. Kuko mu materaniro umuntu wese agomba kugira impact. Agomba kugira impact niki? Yes. Umuntu agomba kugira ingaruka nziza mu materaniro. Habe no kureba ucyo hari umuntu uzi kureba ukamubwira ngo mufitiye ideni. Kugira ngo yite ku bintu biri. Nabonye iriba Yesu niwe riba. Nabonye iriba Yesu niwe riba. Nabonye iriba
hari ikintu ubugingo bwanje bwakiriye mushobora kutabyumva ariko hari amateraniro umutima warambwiye ngo ntukazugera mu materaniro uri umusada ku bantu cyane uri ubukombe nabonye iriba dutuzeho gato curanga kravye gusa banza ucurange kravye gusa kon kanga nesta feleber tegereje isi ibikorerwamo Yesu yemwe imiruho guarana maganya kurira no gupfusha biragwiriye mwisi erako ndavuga chama eskaza uzaza Yesu akuongoze hata kutosha kanisa kubwa ya toshi bila Yesu, watoto wengi hawatoshi bila Yesu, kuhubiri sana vijatosha bila Yesu, kina mama wengi hawatoshi, kuimba sana vijatosha bila Yesu, kuruka sana vitoshi bila Yesu, makanisa kubwa ya toshi bila Yesu, wahubiri wengi hamjatoshi bila Yesu, waimbaji wengi hamtoshi bila Yesu, na mume wako hajatosha bila Yesu, na mke wako hajatosha bila Yesu. Uwache Yesu akutawale maishani mwako, akuongoze, atakutosha, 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 atakutosha. Beba, haini jina peke duniani na mbinguni wewe, naloweza kututosha katika tumebarikiwa hata mwisho. Katika tumebarikiwa ihangane agarara hano reka kugenda hano mu kanisa abantu haba abayobozi bakuru. uyu munsi wa kane ninjira mu muyobozi mukuru wawe, niwe revera ninjira revera kane ndatabaye niwe ni usubira uvuge ngo mwacu Yesu akutaware, gira twumva ijambo ry'Imana.
Uwe nkutinda ngo kina mama nyingi asitoshe bila Yesu. Bila Yesu. Ifeza n'ibi zose biba hanze. Nyumba. Bitarimo Yesu ndibihaye. Bila Yesu. Tumara twumvisha. Hallelujah! Shika! Ganga stile. Ganga ndila. Ariko turafashwe Mana ya. Twagiye ugabanye piano. Zoja muri Kenya naje. Tosha bila Yesu. Kuruka sana vitoshi bila Yesu. Makanisa kubwa yatoshi bila Yesu. Kina mama wengi hamtoshi bila Yesu. Waimbaji wengi hamtatosha bila Yesu. Biri sana vitoshi bila Yesu. Kuruka sana vitatosha bila Yesu. Makanisa kubwa hayatoshi bila Yesu. Na mume wako hajatosha bila Yesu. Watoto wako hawatoshi bila Yesu. Na mume wako hajatosha bila Yesu. Magari kubwa hayatoshi bila Yesu. Kuiba sana havitatosha bila Yesu. Yesu kutawale maisha ni mwako. Akuongoze kutosha kwa mahitaji yako.